Muraho neza mwiriwe neza nkuko bisanzwe amazina yanjye ni Peace. Uyu munsi rero nje tuje gutegurana ji ya hibiscus. Turategura ji ya hibiscus muri kuzibona hano. Muzi mumaro wazo ko ni nziza cyane ku mubiri. Turashyiramo nibibabi by'ibishishwa by'inanasi. Ntabwo turashyiramo inanasi ahubwo turashyiramo ibishishwa by'inanasi. Ikindi kintu turashyiramo ni tangawizi. Turaza gukora izi jage eshatu. Ni ji nziza cyane ushobora gukora ukabika muri firigo byibura kamara nk'iminsi itatu uyakiriza abantu tutagombeye kujya kugura za ji tugura mu mabutike. Twatangiye. Ibishishwa byacu turi bukoreshe birabonetse inanasi yo turayishyira ku ruhande kuko ntituyikeneye. Turakoresha iyi safuriya turabanza ibishishwa rero bisa neza turabifata tukabishyira muri ya safuriya twamara kubishyiramo hano ndakora izi jage eshatu z'amazi ngiye gufata izo jage eshatu z'amazi nzishyiremo ikintu turashyiramo n'isukari turakoresha brown nk'uko mwabimenyereye yica n'uyigisha abantu gukoresha ibintu biri naturelle biryoshye kandi bituma abantu bagira amagara meza. Turakoresha isukari ya brown. Icyari gikurikiyeho ni tangawize kugira ngo bize kuryoha. Turayirapa kugira ngo ize gukora cyane. Nakoresheje udutangawize dutatu mu majage atatu y'amazi. Iriya jage ifite litiro ebyiri ubwo ni litiro esheshatu. Uri kubona ko tangawize zibonetse ya tangawize turayishyiramo dukurikizeho za hibiscus reba uko zingana hano turashyiramo n'isukari yo kugira ngo bize kuryoha ntago isukari nyinshi si nziza niyo mpamvu turakoresha nkeya itari nyinshi irahagije turangiza dupfundikire tujyane ku muriro turongera guhura tugiye kunywa mwakoze kubana nanjye na hamukanye ngiya ji yacu twakoze ya hibiscus ibishishwa by'inanasi ndetse na tangawizi murabona ko isa neza ni ji nziza cyane ku mubiri kandi si ubwiza gusa binatuma amafaranga agabanuka dutakaza turi kugura amaji yo mu mabutike ni ji ushobora gukoresha ukayishyira mu majage ukayishyira muri firigo ukagenda ukuraho nkeya unywa kambumvire ukuntu imeze mwakoze kubana nanjye ndabakunda cyane mushiyaringe mukore subscribe mugende mugerageze ibyo tuba twigiye hano kugira ngo imiryango yanyu irusheho kuba myiza ndetse n'abaseribateri bajye babigerageza Imana ibahe umugisha kandi barinde muhahe muronke.